turavuze ngo ngo M23 ngo nirekure hose ngo ubundi ngo Kinshasa nayo ngo Mediatiri ngo niyongere gusupportinga FDL n'ibindi ariko cyo nakubwira cyo ntago byapfa gukunda, biragoye pe, kuko mwe mubivuga nyine tumuriyo mu office yanyu muri ayo press conference, ariko ubundi umuntu utari ku rugamba kuyobora ati ntago byakunda. Urugamba na diplomasi ni ibintu bitandukanye, kandi umuntu warwanya urugamba karutsinda atandukanye n'uwatsinze diplomasi, kuko diplomasi nese ubundi ko we wahafashe, tuvuge uhafashe sa diplomasi, undi agiye muri diplomasi, ufite se ibiremereye ninde? Ufite ibiremereye n'uwafashe n'uwarwanya agafata ari we M23. Nikwiye gushakwa nikwiye gushakwa naho ibyo kuvuga ngo diplomasi udafite nta bushobozi bwo kurwana ufite, wapi kabisa. None se wo Chilombo atsindirwa se? Diaspora mwenyewe wakunzi ba diaspora mwenyewe. I think you see Felix Antoine Chilombo hano kabisa, and his wife Tshisekedi Chilombo kabisa, muri invitation yari yahawe yo kujya Congo Brazza, yavuze ati ntago ngenda size Denise Nyakero. Reka cyakora reka bakwita umustar Felix Antoine nawe uri nene kafo. Felix Antoine Chilombo kabisa, yani ni wewe wagiyeyo hari yari kumwe ahanini na madame ariko undi nabonye muri Congo Brazzaville wari ufite umugore we wundi ninde Lorenzo wo muri Angola nawe bazanye. So abandi bona babashije kubona, abandi bose baje nk'aba gentlemen harimo His Excellency Paul Kagame, harimo Ndayishimiye Oligui Nguema, ni beshi kabisa. Nagiye mabona b'abataramu bari bitabiriye inauguration yo guprêter serment Congo Brazzaville, bagiye gushyigikira Denis Sassou bamubwira ati felicitation kuri manda uhawe y'imyaka ingahe. So byari byiza, byari byishimo. Felix Antoine Chilombo nawe akigera kuri stade A1. Felix Antoine nawe ni umustar kabisa, ahubwo yarye mura nkibaza ubundi umutarama bari mu ntambara iri ku butaka bwe. Kongo ni nini pe, Kongo ni nini kabisa. Uramubona Felix Antoine ukuntu yagendaga, yageze muri stade none ukuntu yavuye mu modoka, n'abajournaliste kabisa kuri televiziyo baravuga ati wow ni star kabisa nabaho. So rero ikintu bundi ahanini aho Chilombo hose agiye akunda gutungurira abantu, nuko urumva nk'intambara iba mu gihugu cye yaravuzwe cyane, iravugwa fo byahatari. So rero hari umuntu uvuga ataguze Chilombo ahantu yagaragaye ko tuwabonaga ameze fresh nk'umuntu utari mu ntambara, ubundi iba Kongo yo ntambara niba yo bimeze bite. Ariko icyo ngiye njya nkunda kubwira abantu, mujye mubasha mukwiye kumenya cy'abantu mukwiye kumenya, Kongo ni nini cyane. So ni nini cyane kandi niwumva ngo cyane. So, gufata province 26 tugakura mu ebyiri, tuvuge aho M23 controla muri province ebyiri, nekereza ko
nta danje Kongo ni nini cyane my friend, ni nini ku buryo ku muntu uba utegereje kubona yuko Felix Antoine Tshisekedi wenze yaba yarananutse, wenze se ibibazo byawe bimugaragaraho. Reka ariko waba ufite ibibazo ugaterura ejo bundi equipe nationale yabonye qualification ijya muri mondial, buri wese agenda mukubita amuhereza imodoka nziza ihagaze amamiliyoni n'amamiliyoni, bibanza, amazu, amafaranga, amadolari. Nta kibazo ciro bafite nta na gitoya. Akoze muraho mutazi yuko mu ntambara intambara y'iki gihugu ukuntu isigaye imeze mu bihugu ibamo, zikunda kungura ahanini ba nyirazo, bazifayidikiyamo cyane. Urugero uzabaze nka Vladimir Zelensky wa Ukraine uyimazemo imyaka, urabura n'umukire. Haswa baciro munono bari no mu mabuye agiye y'imande n'imande, igihugu cyose cyuzuye ibuye, nta kibazo na gitoya. Kandi erega nawe ni mukuru muri politiki, amaze gukura. So nibyo rero twavugaga, aba batalamu baje guhura byiza, barasuhuzanya biryoshye. Ariko disi iyo urebye ingendo ya His Excellency Paul Kagame kabisa, bitubona ko uyu muntu ntago ari umusivile pe, general furu kabisa. Protege bro, oya saza ari hejuru, ariko ikintu nashimye cyane n'ukuntu n'umuntu ureba agahita abona hari ukuntu yahuye na Ndayishimiye, bagikubita n'igenda Ndayishimiye yaratangiye isoni nyinshi. His Excellency Paul Kagame isamureba ahita aravuga ati umuntu agize isoni, reka mukuremo ibya soni ahubwo nge musuhuza hakiri kare. Dise ahita musuhuza, mpita mbona ni image iri very smart bya hatari. Antuka Perezida kabisa Paul Kagame wakoze akantu hariya buri muntu wese akwiye kuba yagushimira, kuko urumva Ndayishimiye we yasohotse, ariko umuntu wavuze ngo Ndayishimiye sinzi harabona abonye bavuga ngo Ndayishimiye ngo yarafite ngo igihunga. Oya, we yasohotse, sinzi nimba mwitegereje video neza, yasohotse arimo aribwira niba ari abarinzi, niba ari protocole yiwe, ati dukomeze, wenze ngiye hanze, ngiye se aha naha. Igihe ari kubivuga agira ngo ahindukire, kumwe uvuga ngo uhindukire uzamura ijosi, ugira ngo uhindukire ujye imbere nyine nk'ibisanzwe. Yazamuye amaso gutya ahita kubitana na Perezida Paul Kagame. Perezida kimubona ntago yigeze avuga ngo urabona, oya, ako kanya yahise abona ko agize isoni ahita amusuhuza. Perezida namukunze cyane Kagame, ewa ararenze. Yahise amusuhuza nyine, ubona ko isoni zise zirangira. Ndayishimiye arakomeza, na Perezida nawe arinjira yigira muri gahunda ze. Ubona ko nyine njye nagiye nkunda image aba bataramu bagaragaje. Ibitangazamakuru mpuzamahanga, abanyamakuru mpuzamahanga bumvaga yuko abavandimwe bari buhure, bari bamanuye amakamera barekereje kureba nini inafata hapa kabisa, ni iki kiri bubi. Buri wese n'uburinzi bwe, nta kibazo cyari gihari, ntacyo pe, kandi wabonaga ko bari bishimye nk'abantu baje mu birori. Niyo mpamvu nyine hari ibintu ufata ukabiha abantu bakuru. Ikibazo cya Kongo impamvu kidashira kirimo abantu bakuru, kandi barusahurira mu ndura benshi n'abazungu hafi ya bose. So rero iyo ikibazo ugifite kikazamo aburuhu rwera, kugira ngo kizapfe kurangira byo ni ibintu bitaba byoroshye. Baricara bo bakakubwira ngo umva ngo immediately ako immediately ya buri munsi ubundi
ubundi si bisobanuye iki? Nta kidasanzwe kuko ushobora kuza ukavuga ngo immediately ngo turavuze ngo this moment ngo do like this nta kintu biba bivuze habe na gato ku bantu. None se n'ubundi wowe ubukemura iki se? Nta kintu ubukemuye, wowe uje ushaka gukandamiza abantu kandi utazi uko bahageze aho hantu, ntago bikunda. Niyo mpamvu wumva abo bazungu bahuruduka ngo mva ngo immediately ngo nuko nangabo. Aho ngaho rero uba wahiye, uhita ureka igakora buri kimwe yumva yifuza. None se niba FARDC yarananiwe, FDN bikananirwa, abacashuro bakananirwa, Wazalendo ikananirwa, Tanzania ikananirwa, SADC ikananirwa, hose igakubita hose banguranye, ubwo biba byarangiye, uba watsinzwe. So anyway, wowe nuko bimeze ntago mba nkeneye kujya muri byinshi, ariko iby'ingenzi by'abari ibyo ngibyo. Asante sana, wowe kora subscribe.